Dusoreze kuri uyu mujura udasanzwe wateruye amaturo yari urusengero rwo muri Kenya, akayabangira ingata agenda avuga ngo iki? Akayabangira ingata agenda avuga ati: "Hapfa wavutse, ndayatwaye, ruzaca Imana." Tekereza ngo aravuga Imana kandi yibye. Iyi nkuru yabaye kiwe wari usanzwe ari n'umuzamu. Ariko noneho dore mufate, dore uru ntabwo ari urumogi, iyi ni nomero ya boss wanjye. Sikera yumvaga. Dore bita Bahati, dore hagira umuntu uyihamagarira banjyane kwa muganga kubera ko n'ubundi Nese ko yewe Abakwiye ntabwo bazi. Nese ninde wakubise umuntu ubuzimo ninde? Abo nzimo umwe w'umufundi sinategeka, noneho abandi babiri bo simbazi. Kuko jyewe nariye ingumi nyinshi cyane kugira Ese niwe warabivuze induru? Ngerageza kwirwanaho banga, yewe numva noneho waza akaburiye, dore aka ngaka, dore ubu tuvugana, dore ubu ngubu aka kaguru bakavuna. Hariho ngo inzoga Ariko dore n'intoki ahantu hose ngerageza kwirwanaho biranga, ubu noneho jyewe ndagarama ndicara, noneho kwanga bahita bigendera kwanga. Mwari mwasangiye se? Mwari mwasangiye? Rero ntabwo twari twasangiye. Nese wanyweye kwa N'abaguriye. Yewe nawe. Aga karajya nako bakajyanye kuko byose bizagomba, ariko njyewe ndabizi ko tageti yewe yanamfashe atsindagiramo ahantu mu rutoki n'inkweto sinzamenya, ariko ahantu hari inkweto noneho tageti n'abo bantu uko ari bangahe nibo bankubitiye, barigabanya baragabagabana basiga banazimye kuko njyewe akaguru. Uyu niwe warayavuze induru igira ngo nahereye saa ubu saa 7. Saa 7 wapi? Ndi saa 7 nari ndi aha ngaha. Umutipe yagongeye. Ngiwe saa 7 nari ndi aha na saa 8 nari ndi aha. Saa None uretse wowe nanabyutse ndaza nambaye isura nsanga nawe baye. Aujourd'hui aussi, c'est un nettoyage. Le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ça. Là, les trucs. Amukomye uzi ahereye. Uyu yakubiswe saa 10 mani. Njyewe nari ndi hano ntabwo. God have mercy upon Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, c'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer ça. Là, les trucs là. Uzabona mu mufuka uranavuga ntabwo nari numvise ijwi ryawe. Ubwo se we muriregura ni kuri RIB ugira ngo nimba hano hari polisi, nimba turi kuri polisi, urumva ubwo ni ukuvuga ngo wowe ndumva nkuzi mu bantu bamukiye n'undi na wa mugabo umwe w'umufundi, umwe udoda inkweto hano washinze akantu hano, n'abandi batipe babiri ntazi. Nizere yuko ibyo mwakoze njyewe nagerageje no kurwana nawe. Ntangiye kumfotora wowe. Mwandusha imbaraga mwebwe, mwandushije imbaraga, urumva. Mwarushije imbaraga nijoro, ariko wanandiye n'amangumi menshi cyane. Uri ingumi wagenda nk'unkubita ntarebaga buriya. Ingumi wagenda nk'unkubitira hariya, dore ingumi wankubitira hariya nyinshi cyane. N'umwe wari akora mu mufuka, urumva? Wari ufite amafaranga yose utayasize kwa Fulgence? Wandiye jido mwese. Igihe cyo ngicyo ntabwo napfuye dore, ariko gusa mwamvunaguye kandi mwamvunaguye jewe dore mwese. Mubikije se atayabitse mu cyuma yose? Dore icyiza gihari dore ni uko gusa ndimo kukureba n'uwo nguwo wundi n'abandi bantu. Yagikinnye agera aho asigarira aho ahengeza no munsi y'intebe gutya ngo nta giceri cyatakaye. Reba ubwenge ufite ahubwo, inzoga itava ku munwa ni fege itava ku munwa, urabyibuka neza? Ntabwo nta nzoga nanyweye. Nta nzoga wanyweye cyane? Ntabwo namusinze, ntabwo nanyweye, ahubwo mwebwe. Wagize inzoga Izi ni inzoga tunywa cyane, amazi. Mwashatse mwebwe mwanyambuye muranankubita.